Abasore benshi bafite ubwoba budasobanutse ngo bwo kuba banga kugirana umubano n'umukobwa cyangwa se abakobwa, ngo abakobwa batabakoresha ngo babakurikiyeho amafaranga, kandi abo basore nta n'amafaranga bafite. Ngo oya, Diane na Alice sinabemera ngo baze mu buzima bwanjye, ngo baba bakurikiye amafaranga. Ayahe mafaranga ufite, musore? Iyihe konte turimo kuvugaho? Ufite ayahe mafaranga byibura baba Abasore b'abakene buri gihe ukaba bati: "Oya, abakobwa bakunda amafaranga, bakunda amafaranga." Nase wowe uri muri abo ngabo byibura abo bakobwa bakurikiyeho amafaranga? Ariko ugasanga uri umukene uhora ufite ubwoba bw'uko ngo abakobwa ngo bazagukurikiraho amafaranga, yewe ukanirinda n'urukundo. Yewe, ni hehe wigeze wumva umusore ufite amafaranga cyangwa se ukize uburana ngo abakobwa baba bakurikiye amafaranga ku basore? Ni hehe wabyumvise? Ariko Jean Pierre Kadogo ukora akazi ko mu rugo hariya hirya, abandi barimo kuburana ngo oya, ngo abakobwa buriya ngo narabanze, ngo kubera ko ngo baba badukurikiyeho amafaranga. Ufite konti zingahe wowe? Ufite imodoka basi se? Ugira na moto? Ugenda kuki? Ugenda kuri he gare? Akasha mwagiye mureka koko, eh?